Ni Obride Official nk'ibisanzwe, tugiye kurebera hamwe uko wakwishyura amafaranga ya application fees muri RP cyangwa se Rwanda Polytechnic izwi nka IPRC, yahoze yitwa IPRC. Ni uburyo bubiri ngiye kubereka, ari nabwo buri popular, bworoshye gukoresha ubu ngubu. Igihe tugiye kubana na Obride Official. Mbere na mbere ushobora gufungura application yo guhamagaraho, ugakanda *700#, asigaye ugahitamo MTN. Sasa iyo uhisemo MTN barakwereka ngo shyiramo reg number. Urugero ka dushyiremo nk'iy'uyu muntu, barahita bakwereka ngo shyiramo code y'ikigo. Code y'ikigo wandikamo RP mu nyuguti nkuru, ukemeza. Tayari baratubwiye ngo "No invoice generated", bivuze ngo twashyizemo reg number itari yo, twari duhimbye. Twongere #MTN, okay, dushyiremo reg number code y'ikigo ni RP. Yes, bahita batwereka ngo Mukashema Solange. Ya, dore urabona hano ugahita uhitamo one, ugakomeza. Ya Rwanda Polytechnic, iyi ni inzira ya mbere. Indi nzira ya kabiri ni ugukoresha Google Chrome cyangwa se system, ugakoresha icyo bita Schoology. Icyo ukora, uraza muri Google Chrome yawe, wandikemo Schoology, Schoology uyisearchinge. Sinzi akabazo kari kabayeho. Numara kuyisearchinga, katurefreshingaho gato, interineti imenya yari igiye. Okay, iriho, urabona yaje. Nuraza kuza kuri website, urabona hano handitse ngo umubare w'amafaranga, reg number uyishyiramo, ukadushyiramo ya yindi nk'uko twabyemeje. Hano ikigo wandikamo RP, cyangwa se IPRC, wandikamo IPRC cyangwa se ugahitamo icyo ushaka. Utari urugero, niba uhisemo nk'iki, ubwo uba ugomba no kuzamo hano hasi RP, yes, ukaduhitamo icyo tubonye ntaribi, nurangiza ugakora search. Ukoze gutya baravuga ngo ushyiramo reg number, nk'ubu bavuze nta kibonetse. Hano uhita uhitamo ikigo, ugakomeza zino step zindi, aba ari ibisanzwe, nta gishya kiba kirimo. Ubwo reka tuzahurire rero muri video yindi itaha, nkwereka ukuntu wakinjira muri application, muri account yawe. Kandi niba ushaka ko ngufasha muri application yawe, wanyandikira WhatsApp, ndagufasha, ndetse n'ibindi bijyanye na application byose ndagufasha. Guhindura ama password, kusettinga igihe byanze, byose nshaka kugufasha. So kora subscribe, usangize inshuti zawe, tuzajye tubana igihe cyose. Njye mwabanaga yari inde? Bivuge muri comment.